Yes, muraho neza ndabasuhuje by'umwihariko mwe mudahema kudukurikira, wowe udahwema gukurikirana ibiganiro byacu tugenda tukugezaho umunsi ku munsi, aho uri hagiye hatandukanye, impande z'igihugu zigiye zitandukanye, ndagusuhuje cyane. Dore amakuru akomeje kuvugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ni inkuru iri gukomeza kugaruka ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Na wundi ni uyu mugabo azwi nka KNC, ni umugabo watangaje amagambo akomeye cyane. Uyu KNC ni umunyamakuru ndetse nta kazi atigeze akora, dore ko yabaye umunyamakuru, agakina filime, akaba n'umutoza, buri kimwe cyose yagiye agikora. Uyu KNC ni umugabo utigeze ushaka akazi muri leta n'iri na rimwe, ngabe yakoze ibizamini bya leta ari gushakamo akazi. Ni umugabo wirwanyeho ku giti cye, dore ko ari umwe mu bahirwe igihugu cy'u Rwanda gifite. Ariko inkuru ikomeje kuvugisha abantu benshi, ni amagambo yaje gutangaza, ubwo yaje kuvuga ko nta muntu n'umwe atinya hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Bamwe bati ese KNC aya magambo yaba yarayakuye hehe? Aya magambo arimo gutangaza ashaririye ku buryo ashobora kuvuga ko nta muntu n'umwe atinya. Uyu bwana KNC afite ikipe ya Gasogi United. Bwana KNC ni umukire, ni umuherwe hano iwacu i Rwanda, dore ko afite radiyo na televiziyo. Urumva ibyo byose nibyo bigenda bimugera umuherwe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko uyu mugabo ikintu gikomeje kuvugisha abantu benshi cyane, ni amagambo yaje gutangaza. Bana nanjye muri iki kiganiro umenye byinshi kuri KNC, uburyo yaje gutangariza abantu bose bumiwe cyane, bavuze ngo KNC ashobora kuba ari ikihebe. Fata agatebe utega amatwi akantu ku kandi, ugakurikira intagera akantu kaza kugucika, wumve ubuhangange bwa KNC cyangwa se n'amagambo ashaririye yaje gutangaza. Niba ugeze kuri channel bwa mbere, kanda kuri buto ya subscribe, ukore like, ukore share, ndetse ujye no muri comment utere comment. Mwayi kazi. Yes, ibyacu nibitinda rero, ibyo uyu mugabo KNC ibyo bihije kuvugisha abantu benshi bagiye batandukanye. Ni nyuma yuko kuri TV1 bari bafite umutumirwa, barimo kuganira mu kiganiro cyabo rirarashe ku bibazo runaka by'abaturage. Gusa KNC yaje guterura abwira umutumirwa, amubwira ko nta muntu ajya atinya, adashobora gutinya abapolisi n'iri na rimwe, ko dore ko nabo hari ibyo bagomba gukosora kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Aka kavideo abantu baragakase bagenda bagakwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, dore ko KNC yakavuze nk'iminota irenga kuri 3. Byari ibintu bitunguye abantu benshi cyane kumva umugabo nka KNC ari gutangaza amagambo ashaririye avuga ko nta muntu atinya n'uyu n'umwe. Aka kavideo kari komeza gukwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, abantu benshi bagatera comments zigiye zitandukanye. Bamwe batise ko KNC nk'uko yiyumva nta muntu n'umwe atinya, nta kintu na kimwe atinya koko nk'uko arimo kubitangaza. Ati njyewe uko ndeba uko nta kintu ntinya kibaho cyonyine, ku buryo nshobora kuba wambwira ibintu ari kumva neza, cyangwa se ushobora kumfata uko ntari witwaje icyo uri cyo. Ayo ni amagambo KNC yatangaje. Nk'abantu mwe, uyu ni umugabo tuzi cyane cyane muri siporo nyarwanda, nk'iyo Gasogi United irakina, amagambo menshi cyane aba yavuzwe, yatangaje bikomeye cyane. Bamwe bati amagambo ya KNC turayazi, ntabwo yabatunguranye. KNC niko yimereye. Ngaye nguko rero ibiri kuba kuri uyu mugabo KNC, bamwe bashobora kuvuga yuko ashobora gutabwa muri yombi kubera amagambo yatangaje ari gukomeza kwirakwiriza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ese KNC araza gukurikiranwa atabwe muri yombi cyangwa biraza kurangirira aho ngaho? Reka ngushimire twanya mu kiganiro cy'umwihariko, ukaba kuri twari bakoze like, share ndetse na comment. Njye mwari kumwe na Pacifique, mukomeze kugira ibihe byiza aho muri hose. Imana ibarinde, ndabakunda cyane. Ciao ciao.